mbere yuko nza kuri Bwiza ndetse na Justin, mbere yuko tuvuga kuri 25 Shades, reka tubanze dushimire ubuyobozi ndetse tunashimire Milton Coffee, dushimire Ishusho TV yaduhaye espace nk'aha ngaha kugira ngo ibikorwa byacu bigende neza. Niturangiza twese turi hano tuze kugira umwuka umwe, tuze kugira umutima umwe, tuze kugira igikorwa kimwe kugira ngo kitaza kudutwara umwanya, kubera ko ndabona hari abantu batari kumvikana kandi ntabwo twakwifuje ko twashwana kuri press conference ya Bwiza. Ikindi turashimira Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga yatwohereje Sandrine ndetse n'abandi bayobozi, mwakoze kuza. Iyi ni ishusho nziza ku muziki nyarwanda, ubundi twabyikoreraga mu nguni, ariko uyu munsi turi kubikora n'ubuyobozi bubizi ndetse n'abayobozi babishyigikiye. Ubwo ngubwo na ministeri yose ndetse n'abakozi mwese mukora muri ya ministeri mukomeze mushyigikira umuziki nyarwanda, mwakoze kuza. Jerome wakoze kuduha umwanya kugira ngo dukore press conference ya Bwiza hano, ndetse na Boss Martin mubwire ko twishimiye kandi mukomeze mushyigikire umuziki n'abahanzi ndetse n'imyidagaduro muri rusange. Reka tuvuge kuri 25 Shades, ni album ya Bwiza. Bwiza yatangiye kariyeri avuye muri The Next Diva, icyo gihe ari muri Kickers Music Label. Yakoze ibitaramo byinshi bitandukanye bivuye ku ndirimbo nyinshi yasohoye, yakoze zitandukanye bitewe naho yari amaze kugera na stages nini. Uyu munsi afite 25 Shades. Shades bishatse kuvuga ko imbere n'inyuma. Uyu munsi nshobora kuba mfite imbere heza, mfite n'inyuma heza cyangwa se habi. Uyu munsi navuga ko ubuzima butunyuramo cyangwa se ibyo tunyuramo byiza n'ibibi. Ni nayo mpamvu iyi album ifite ubuhamya bukomeye, wenda Bwiza ari buze kugira umwanya wo kugira ngo abuvugeho. Muri iyi album harimo inzira nziza, harimo n'inzira itari nziza twavuga ko zizitane, ariko uyu munsi dufite iyi album igomba no kumurikirwa mu Bubiligi ku bufatanye na Team Production. Ni 25 Shades. Reka twakire Bwiza adusobanurire kuri album ye, twakire Bwiza atubwire byinshi kuri iyi album, twakire Bwiza atubwire impamvu iyi album igomba kumurikirwa muri diaspora, kubera ko hariyo n'abanyarwanda bakurikira umuziki nyarwanda, byose araza kudusobanurira. Bwiza umwanya no wawe. Nyuma ya Bwiza turakira Justin kuva muri Team Production. Murakoze. Mbere na mbere mbanje kubashimira mwese kuba muri hano, ko mwitabiriye ubutumire bwanjye na team yanjye. Mbanze mwihamashyi. Okay, mbashimiye mbikuye ku mutima. Nshimiye Team Production turi hano kumwe uno munsi. Nshimiye team yanjye Kickers Music, ubuyobozi bw'igihugu cyacu, ndetse namwe mwese n'abadukurikiranye ku mbuga nkoranyambaga. Nkuko Lucky yarabivuze, yaramaye umwanya wo kuvugaho gato kuri album yanjye. Ino ni album yanjye ya kabiri, nise 25 Shades. Nkiri aho ngaho wenda benshi bibaza impamvu nahise 25 Shades, nabonye nababimbajije cyangwa se bafite amatsiko yo kubimenya. Nkuko mubizi, mu gihe gishize nizihije isabukuru y'imyaka 25 maze mvutse nkuze maze kuri ino si ya Nyagasani. And rero nifuje kera ko hari album yanjye imwe nzitirira nk'izina ryanjye, imyaka yanjye, ibintu bifite bihuriye nanjye. This time around album yanjye nifuje kwitirira imyaka yanjye, and nyuma ngira igitekerezo cyo kuyita kongeraho akandi kantu, kuko muri ubwo buzima of course hari ibyo nahuye nabyo byiza, hari ibyo nahuye nabyo bibi, byose byaje muri ibyo byiza, muri ibyo bibi, mu bintu byose nagiye mpura nabyo kugeza uno munsi muri kariyeri nkora, nakubiye hamwe mbishyira muri izo shades zaranze ubuzima bwanjye kuri iyo myaka 25. And ndashimira Imana mbere ya byose kuko yabashije kunshoboza kuri iyi myaka 25 nkaba ndi umuntu ufite icyo mariye sosiyete nyarwanda ndetse n'umuryango wanjye. And niyo mpamvu nshimira Imana, nkashimira umuryango wanjye, mama, papa, bavandimwe, famiye yanjye, nkashimira umuryango munini nibarutse kuva natangira ino kariyeri y'umuziki, harimo namwe abanyamakuru, abakunzi b'ibihangano byanjye, abantu banshyigikira umunsi ku wundi. Nkabashimira mwese, nkashimira igihugu cyanjye kuko kibasha kuduha platform, kikaduha ubushobozi bwo gukora ibyo dukora twese nk'abanyarwanda kandi bikagenda neza. Kuri inshuro rero hano ndi kumwe na Justin kuva muri Team Production, bakorera mu Burayi cyane mu Bubiligi. And
album yanjye tuzayilauncingira mu gihugu cy'Ububiligi nk'uko Lucky yakomeje kubivugaho. Hari wakwibazaga impamvu wenda twashatse kujya kuyilauncingira iyo kure, niyo mpamvu ndi hano kugira ngo mbisobanure, na Justin aribuze kugira uruhare rw'abitubwiraho. Gusa impamvu nta yindi nuko navukiye hano mu Rwanda, ngira Imana ndiga, ibyo nkora byose nabikoreye mu Rwanda kugeza uno munsi mbikorera abanyarwanda twese turi kumwe hano tubana umunsi ku munsi. Nkuko mubizi, wenda natanga urugero, ni byinshi nagaragayemo, twahuriyemo namwe ndetse n'abandi batabashije kuza. Wenda urugero, nk'umwaka ushize nagira ubuntu bwo kuba umwe mu bahanzi bazengurutse igihugu cyacu muri campaign dushyigikiye umukandida wacu wa FPR Inkotanyi, mbasha guhura n'abo banyarwanda. Nyuma yaho njya muri MTN Iwacu na Muzika, ngira amahirwe nanone yo kuba umwe muri abo, still nongera mpora nabo ndabataramira. Biba ari ibintu byiza cyane gukorera ibintu byinshi iwanyu, nk'uko nanabyifuje. Numvaga igitaramo nzakora cyanjye n'uri nzajya ukorera iwacu, ariko nanone tutibagiye ko hari abandi banyarwanda wenda batari kumwe natwe hano iwacu ariko bari iyo kure, ariko nabo tutakwirengagiza ko badushyigikira mu muziki wacu umunsi ku wundi, bashyiraho imbaraga zabo bamakinga sure ko ibyo dukora bibaye successful, banadufasha gupromotinga umuziki wacu muri rusange. Hagati aho nanone hakaba benshi barabyifuza ko twajya dukorera ibitaramo iwabo, tukabegera nabo bakatubona, kuko nibo twebwe nuko bari kure, kandi nabo ibyo dukora nabyo turabibakorera kuko ni abanyarwanda of course. Iyo niyo mpamvu ya mbere yatumye njyana igitaramo cyanjye mu Bubiligi, kubegera nabo bakatubona tukishimana nk'abantu nabo badufasha umunsi ku wundi. And ikindi, nk'umuhanzi ukeneye gukura, ukeneye kuba uno munsi wavuga ati okay, nimba igihugu kimpaye amahirwe, nkaba mfite abantu babyumva kandi babyandastandinga kandi bakeneye kumbona, why not ibintu byanjye bitakura bikava mu Rwanda bikajya i Paris, bikajya New York, as long as mfite abo mbishyira, bikava ku rwego ruri local cyangwa se regional rukajya international, like ukabasha guhura n'abo bantu nabo bagatumira abandi, like culture n'umuco, like tugahura nk'abanyarwanda tugaselebrating ibintu nk'icyo. Nkeka ko ari icyo kintu kiba ari na cyiza, tukaba turi kumwe, abavuye mu Bufaransa, mu bihugu byinshi bitandukanye, tugahurira ahantu hamwe. Nkeka ko bino muri kimwe cyatumye ducuza kuko Ububiligi ku bantu babashije gutembera nabonye ari hafi y'ibihugu byinshi, like biroroshye kuba wava mu Bufaransa ukaza hariya mu gihe gito, ukava mu Buholandi, ukava Luxembourg, ukava mu bihugu byinshi bitandukanye. And yeah, niyo mpamvu nabihisemo nabo babone ko birashoboka kandi byaroroshye, igihugu cyacu cyarabyoroheje, nabo tani yabigere duhure twishime. Ndashimira cyane ku bantu bose n'abafatanyabikorwa bemeye kunshyigikira kuri album yanjye ya kabiri, Team Production, n'abantu bose bakorana na Justin, team yanjye Kickers. And yeah, nkanashimira cyane n'abahanzi bazamfasha kuri album launch yanjye ya kabiri, nk'uko wenda tuzakomeza nk'uko tuzakomeza kugenda tubibatangariza cyangwa se ku byamaze kujya hanze. Of course nzaba ndi kumwe na The Ben, mushimira cyane kuko ni umuhanzi nakuze nkunda n'ubu nyikunda. Ndamushimira cyane rero imbere yanyu, nabashije kubimubwira nje nawe ku giti cyiwe, ariko reka mushimire imbere yanyu kuko ni umwe mu bahanzi bemeye kuzamfasha. Nk'uko mubizi, twakoranye indirimbo Best Friend, nabonyeho feedback nyinshi nziza cyane. Nyuma y'ibyo rero yongera kwemera kuza kunsapotinga kuri album launch yanjye, nzaba mbashije kwereka abantu mu buryo bw'igitaramo. And ndamushimira cyane, ndetse n'abandi muzagenda mumenya nyuma. And yeah, kugeza ubu ni ibyo ngibyo. Ndatekereza hari icyo nibagiwe, twaza kugenda tubiganiraho nyuma. Murakoze cyane. Yes, arakoze bwiza ku ncamake y'igitekerezo 25 Shades cyangwa se yo kumurikira album ye hanze y'u Rwanda. Ni igitekerezo cyiza kubera ko uyu munsi dufite ubuyobozi bwiza butwegereza diaspora cyangwa se n'ababa hanze y'u Rwanda. Bari byiza no ku muziki nyarwanda tugenda tukabasanga nabo bakabona ko uyu munsi hari aho tumaze kugera. Ku byo amaze kuvuga, avuze ko azaba ari kumwe na The Ben. Mbibutsa ko The Ben
yashatse kumufasha nk'uko twayibonye mu gitaramo cye tariki ya mbere z'ukwa mbere na 2025, aho afasha abana bakiri batoya barumuna be bashiki be, akabaha ubwo buryo cyangwa se akabaha umwanya wo kugira ngo bagaragaze impano yabo. So ni nayo mpamvu yahisemo gufata Bwiza nawe mu gitaramo azakora muri Canada, ariko yemera kuza no mu Bubiligi kugira ngo amushyigikire ku gitaramo cye cyo kumurika album. Aba ari ibintu byiza. Dushimire The Ben ndetse n'abandi bahanzi, wenda Justin nawe araza kutubwira abandi bahanzi wenda dushobora kuba turi kumwe nabo nabahe, ariko se kwakira 25 Shades album launch ya Bwiza nka Team Production bivuze iki muri diaspora, bivuze iki mu myaka irenga 10 iri hejuru mutegura ibitaramo by'abahanzi bacu ndetse n'abandi muri rusange batari abanyarwanda? Ndabanza mbasuhuze, abenshi ntabwo tuziranye ariko hari nabo ndibona amasura, hari abo tuziranye. Ndabashimiye ko mwitabiriye iyi conference de presse yo itegura igitaramo cya Bwiza na The Ben. Ndishimye kubona Sandrine yitabiriye ubutumire. Sandrine mu by'ukuri ari muri Team Production. Birashimije ko bari hano, nubwo ari umuyobozi ariko akunda gushyigikira ibikorwa by'abajene. Birashimije cyane, twaratangiranye na n'uyu birashimije kubona ari hano kuza gushyigikira Bwiza, The Ben, kandi baza ko nibimukundira n'ibyo akazi kazamworohereza azitabira icyo gitaramo. Ndabona na Natasha, nawe ndamushimiye. Natasha ni manager wa Aline Gahongayire, nawe twakoranye igitaramo mu kwezi kwa 10 gushize mu Bubiligi. Ubwo rero ndumva byari byo kubashimira. Ikindi nshaka kuvuga nuko tumaze imyaka myinshi dutegura ibitaramo, byakunze kugenda neza. Ndibaza ko cy'ubushize yarakirimo cya Krisizi, wenda we yatanga ubuhamya bw'ibyo yabonye. Ubwo rero Claude tuganira ko n'umuntu tuganira kenshi yanganirije kuri album launch ya Bwiza, mubwira ko ari igitekerezo nishimiye kandi shyigikiye. Ambwiye ko kizakorerwa mu Bubiligi cyane cyane kuko mu Bubiligi n'indi ntara none y'u Rwanda. Ubwo byaranshimishije cyane kuza kutwegera bakatumurikira album ko izasohokera mu Bubiligi. Ni ishema kuri twebwe nanjye buryo umwihariko. Ubwo rero nagira ngo mushimire na manager we. Nibyo. Ikindi rero bamaze kubinganiriza tubivuganye, byabaye ngombwa ko nza hano kugira ngo turangize amasezerano twari dufitanye. Nze nasabe na The Ben, kuko The Ben nawe ni nk'umuhungu wanjye. Sarine hari tumutumira mu Bubiligi, yabaye igitaramo gikomeye. Ubwo rero byabaye ngombwa ko nza kugira ngo nawe musabe azaze gushyigikira Bwiza muri kiriya gitaramo. Yarabyemeye. Ubwo ndagira ngo mushimire imbere yanyu, namwe nimubona muzamushimire. Ubwo ndumva niba hari ibindi wenda twaganira twabiganira. Murakoze. Wenda mutaradusubiza ijambo, hari abandi bahanzi usibye Bwiza na The Ben cyangwa? Abahanzi ntekereza ubu ngubu ni bemeye kuza kumushyigikira bonzi ni Gino, hari okay, barahari benshi n'abatari abahanzi n'abandi ba celebrity batandukanye, ariko nkeka ko apart from Juno hari abandi tuzababwira mu minsi izaza. Murakoze. Alright, so barakoze cyane. Amashyi menshi cyane kuri Bwiza ndetse na Justin baduhaye press conference igaruka ku mpamvu ya 25 Shades n'impamvu tugomba kwironcingira mu Bubiligi. Ariko hano mfite ubutumwa bwa The Ben. Arambwiye ngo ibi ngiye kuvuga nibyo nyandikiye, ndabibasomera kugira ngo mubyumve n'impamvu. Arambwiye ngo Bwiza namukunze agitangira kuririmba ku ndirimbo ya mbere, kuva mu bitaramo yagiye akora n'imbaraga yagiye ashyira mu muziki we no kudacika intege. Hari benshi babikoze, hari benshi babigerageje, wenda ntibyagenda nk'uko we byagenze. Atariko ku myaka 25 afite byinshi byo gukora kandi bizagerwaho. Ati ni nayo mpamvu
nishimiye ko nzajya kumushyigikira mu Bubiligi mu gitaramo azamurikiramo album launch ya 25 Shades. Ati nishimira iterambere rye, nkanishimira ndetse n'ibyo agenda ageraho na team management ye. Ndabifuriza ko igitaramo kizagenda neza. Ati nanjye nishimiye kumushyigikira. Ubwo ni ubutumwa bwa The Ben ku gitaramo ndetse na 25 Shades. So dufite iminota ibaze nkuko nabivuze. Milton Coffee yaduhaye umwanya n'Ishusho TV baduhaye umwanya, so turakira ibibazo 10. So akayezu kugira ngo bigende neza dufate 5 hano, akaye dufate n'ibindi 5 hano kugira ngo dusaranganye. Ubwo rahera ku muvandimwe. Ubwo twakwakira 5 bya mbere akabanza bakabisubiza. Byaba byiza. Ikindi ubaza ajye aba presi avuga ati ikibazo ndakibaza kanaka mbere yo kwivuga, nyuma yo kwivuga. Dore kuri uyu unyegereye bite tujye hano. Sawa. Murakoze. Murakoze, nitwa Jay Mubera, nkorera The Choice Live. Ikibazo ushaka kubaza ndaza kukibaza ahari kuri Team Production ngira ngo niyo yakisubiza. Niba nabyumvishe neza mwavuze ko ari mwavugishije The Ben. Ubushize The Ben ubwo yakoraga album launch ye yavuze ko yirinze gushyiraho abandi bahanzi bazakorana kugira ngo igitaramo kitaza kubitirirwa cyangwa hatagira abandi bantu baza igitaramo kigasa nkaho kihishe mu gicucucucu cyabo. Mwebwe gutumira The Ben kuza kuririmba muri album launch ya Bwiza, aho ntizaba ari impungenge mwagize z'uko muramutse mujyanye Bwiza gusa wenda igitaramo kitagenda nk'uko mwabitekerezaga mukazana The Ben nk'umuhanzi munini kugira ngo aze gukavaringa ibyo bintu? Murakoze. Murakoze, nitwa Janvier, ndi umunyamakuru nyarwanda. Nashaka kubaza Bwiza agiye kumurikira album mu Bubiligi, turayimva kuri 25 Shades. Ese nabaye producer mwayikoranyeho, hariho indirimbo zingahe, niyihe ndirimbo kuri wowe kuri album wakunze? Ikindi Ben mugiye gutaramana ariko ubwo yamurikaga album ye muri arena ni wabashije kuboneka ariko wari uhari, wagize izihe mpamvu zatumye mudataramana kandi wari wahageze? Murakoze. Mubanze musubize ibyo bibiri kugira ngo bitaza kubabana byinshi ugasanga dusangiye kuvuga ngo ni ibihe harya. Shista urakoze cyane ku icyo kibazo mbajije. Kuri njyewe ntabwo nigeze nibaza ngo niba Ben yaragize abandi bahanzi bamufasha cyangwa batamufashije, ahubwo njyewe impungenge nari mfite ni ukubona natumira abahanzi benshi simbona umwanya yuko bidagadura ngo bashobore kudufasha nk'uko bikwiye. Ariko numva ntabwo ari ukuvuga ngo nagize impungenge yuko ngo wenda ngo abantu baba bakeya cyangwa byameze gute, kuko n'abaje bandi bose bagiye babona abantu, ntabwo ari zo mpungenge. Ahubwo numva kubona uri umuhanzi usohoye album ukaba ufite abantu bagushyigikira benshi, atari navuga ko ari un plus uba ugize n'igitaramo kiba kigize kurusha gukora wenyine. Simbona ko ari ikibazo, kubera yuko no mu bindi bihugu bindi aho nagiye ntambuka iyo bamurikaga amarubumu yabo ahubwo bagiraga abahanzi bageze nko ku 10 kandi bose bakaririmba kubera ko bagafite umwanya muremure wo kuririmba. Na Ben rero ni mu buryo kandi nkubwije ukuri kuvuye ku mutima, Ben ni umuhanzi nkunda, umuhanzi munini. Kubona rahurira mu gitaramo na Bwiza nayo umuhanzi munini, kuko ubu ngubu abantu bose barabategereje pe. Ni amahirwe kuri njyewe. Next Bwiza. Murakoze cyane. Niba nibuka neza ikibazo wambajije kwa producer wakoze kuri album yanjye indirimbo ziriho n'impamvu nabashije kuririmba mu gitaramo cya Ben. Kuri album yanjye igizwe n'indirimbo 12, muri izo ngizo harimo indirimbo 3 zishobora kuba zarasohotse 3. Hariho indirimbo yitwa Ugera, hariho Best Friend, hakabaho n'indirimbo yitwa Ahazaza. And yeah,
ni indirimbo 12 nk'uko nabikubwiye zakozwe n'abaproducer batandukanye. Kugeza ubu ngubu album 80% yamaze kurangira, turi mu bintu finissage yayo no kubirangiza. Hari abaproducer ni benshi, gusa muri abo harimo Phantom wo mu gihugu cya Nigeria, harimo Loda, hariho Prince Keys, ni benshi n'abandi tuzagenda tubamenya. Ku kijyanye n'uko nigeze mbasha kuboneka mu gitaramo cya The Ben nk'uko benshi bari babyiteze kandi nkaba naranahabonetse, nakomeje kumva abantu benshi babisobanura mu buryo butandukanye buri somehow weird, ariko narahageze. Ntabwo nagombaga guperforminga kuri stage imwe nawe, nagombaga kuba ndi muri audience hejuru, and habaho gutinda kw'iminota n'igihe mu kuzenguruka, ko twagombaga kuba turebana, ari kuri stage ndeba hakurya cyane, iminota niko yaje indirimbo ijyaho, kandi ntabwo bari guhagarika ibintu hamo hagati. Ibintu byo byagombaga kuba byiza kandi bikarangira indirimbo birangira ayi performance wenyine.